Ndabasuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane mwe tubana umunsi ku wundi, mudahwema kunyereka ko munshyigikiye, turi kumwe. Abashyashya kwica nayo Birakoreka, aho muherereye hose mubyumve ko mbashimira mbikuye ku mutima. Hari igihe twisanga mu buzima tubayemo imigisha yacu ifunze, ibyagombaga kuduhira ukabona reka data, kwibaza ese kubera iki nta kintu kijya kimpira. Hari ubwo wenda ukora ibintu ntibiguhire bitewe n'uko wakoze ibintu urebeye ku bandi, wenda byarabahiriye ukavuga uti nanjye mbikoze byacamo, ariko mu by'ukuri ukabikora bitakurimo. Ahangaha rwose kugira ngo ibintu biguhire biba bigoye. Hari n'ubundi rero usanga wakoze n'ubundi bintu ukunda, wiyumvamo, kumva ari bwo buzima bwawe, ariko babikora ntibicemo nk'uko ubishaka. N'ubundi yego mu buzima ntago tubaho uko twebwe dushaka, ariko uko byagenda kose ukabona harimo akantu ko kugerageza, kandi ukabona harimo ibisubizo bimwe na bimwe wari witeze. Yego bimwe bigatungura umuntu, ariko ibindi nibura umuntu yabiteganyaga. Noneho ahangaha ho nta n'ibyo wateganyaga ntabyo. Hari igihe usanga ubuzima bw'umuntu bufunze, ugasanga umeze nk'umuntu uri mu gaseke gapfundikije n'umutemeri. Pana wenda n'agaseke karangaye kuko wakikuramo, ariko gapfundikije umutemeri. Noneho ikibi cy'iyo imigisha yacu ifunze cyangwa se hari ikintu kibyihishe inyuma, ni uko tutibuka ko twazamura akaboko tukikuraho wa mutemeri udupfundikiriye muri ka gaseke, tukajya hanze tukava muri ako gaseke. Nyine twibera muri utwo duseke tukaguma tugapfundikirwa. Nta n'ubwo twatekereza tuti nzamuye umutwe gatoya agaseke nahita ngapfundura. Uribaza ariko umuntu uri mu gaseke ni mukuru, ariko ugasanga umuntu ameze nk'uri mu gaseke. Kugira ngo uzige kukikuraho cyangwa se kwigutekereza kwikuraho ka gatemeri ngo uvemo bigagorana. Iyo bimeze gutya rero biba byaratewe n'impamvu zitandukanye. Nk'uko tubizi hari abantu n'urugero baba bavukana nko mu miryango. Noneho umuryango umwe tuvuge wenda ugatera imbere, undi ntutera imbere. Wa wundi utateye imbere ukarakarira cyangwa se ukagirira ishyari wa muryango wateye imbere, utitaye ko wenda ari abavukanye cyangwa se bafitanye isano rya hafi ry'amaraso. Ugasanga bakozi ba bandi bateye imbere ibintu bitari byiza, hamwe bagenda basubira inyuma. Cyangwa se n'uwitwa ngo wateye imbere ukajya ubona ibintu bye biri kugenda bifungwa gake gake ariko bikakuyobera. Fata umuceri ngo ku mashusho utwo muri kubona, utwo tubuto niyo wafata mu gapfunsi turahagije gukora umuti. Ese ubigenza ute? Ahangaha ni ibintu bifunze ibyo ari byo byose ariho hose, wenda ni mu bigaragarira amaso cyangwa se ni mu bitagaragarira amaso. Buri muntu abazi aho bipfira cyangwa se abazi ikibazo afite muri we, undi muntu atarakimenya. Nyine ni umuntu umenya uburemere bw'umutwaro yikoreye. Undi muntu yabona ko wikoreye uvunika, ariko ni wowe umenya imvune kubera ko ari wowe wikoreye, kubera ko ari wowe uba uri kuvunika nyine, kuko wa mutwaro ari wowe uriho. Rero niyo mpamvu bino bintu iyo ugiye kubikora urabanza ukareba ukuntu ubuzima bwari bumeze, noneho wajya kubikora ukabikora wumva ubirimo koko, kandi ukabikora n'umutima mwiza, kuko ikintu cyose ukoranye umutima mwiza kigira ibisubizo bizima. Hanyuma rero ufata umuceri mu ntoki utonoye, ababona udatonoye bakawutonora nta kibazo. Niyo mpamvu mba nashyizeho uko bimeze ku ifoto. Abafite uwo mu nzu baguze nta kibazo, cyangwa se niwawugura ako kanya. Noneho ugafata umuceri mu gipfunsi, ibipfunsi bibiri, aho waba ubitse hose, hanyuma ukatura ibintu bitabarika ku buzima bwawe. Uzi ko uyu muceri upfumbase mu gapfunsi uri kuwusengeraho, nk'uko umuceri utabarika utabasha kuwubara
ngo umenye umubare wawo, ukiyaturiraho imigisha itabarika, ukiyaturiraho ibintu wumva ushaka bitabarika. Uziko ariko byagenda, uziko ubuzima buhinduka, ukibaza uti kubera iki ntari narabimenye. Hanyuma wa muceri nurangiza kuvuga ibyo ushaka, ubunyanyagize inyoni zize ziwurye. Impamvu tuwunyanyagize inyoni zikaza zikawurya ni uko inyoni ntaho zihinga, ntaho zibiba, zicunga aho abantu bahinze zigatungwa n'ibyo ngibyo. Rero nawe tunga ikintu kidafite, gaburira ikintu kidafite aho gikura mu gusaba wa mugisha wawe. Umva imigisha irabyigana, ugahora uri mu mashimwe gusa. Udushyire mu gapfunsi uzambwira, ukabikora isaha ushaka, haba mu gitondo, ariko nibyo byiza niho inyoni ziba zitambagire ngo, hanyuma ukabikora iminsi irindwi. Nuba nta mpinduka urabona, uzaba ufite ikibazo. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.